Yaba ari umuturanyi agahura n'umugabo wawe, umugabo agahita akwanga. N'ingaruka mwiteguye kuzirengera. Ikibazo rero, dufite ababyeyi bamaze gufata umwanzuro wo gufata abana, bumva ko nyine ngo umwana agomba kugendana na vision, ngo atagomba gusigazwa ni atagomba gusigara mu iterambere. Iyo ni vision muri iterambere no kuba mufata ibikorwa mwagakorera hiherereye, mukabyiriza imbere y'abana. Nyine nicyo kintu nkubwira. Bihuze. Abantu bagiye mu Numve. bujiji, bafata ibintu by'ubujiji babyita iterambere. Uzi ko hari igihe umubyeyi ajya kugira uburyo yigenza bitewe wenda n'inzu babamo uko ingana, akabwira abana ati: "Mujye kuvoma," cyangwa akabwira abana ati: "Musimbuke mujye gusenga, musenge nibature," nawe agasigara yibatura. Hey! None ubu ngubu Nta ibyo kenge. ntibikibaho. Nta kenge abantu bagifite. Reka reka reka, byarivanze man. Dukora iki ko abana bari kubigenderamo kandi ubona ko abana, uzi ko ujya kubona ukabona umukobwa w'imyaka 17 arimo aratatura. Njye nigeze kumva umwana w'umukobwa ari kuvuga ku kintu kijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Ngo bakora iby'abana, bo bari gukora ibiruta iby'abakecuru. Rero n'ahandi bituruka, byatangiye kumenyekana bakiri bato, babimenya bakiri bato, bibica mu bwonko bakiri bato. Nuko ukagira ngo neza neza ari bubihemberwe, azi uko bikorwa, aravuga détail ku yindi, babigenza gutya, ukavuga, uyu mwana ibi bintu yangirikiye he? Ndakubwira ngo umwana uba waramubyaye afite imyaka cumi n'ingahe nk'uko ubivuga. Uvuga ibyo, ubwo bahura akibuka ko mpari. Umwana agenda akataka, amva ku buryo akina match agakata n'inguni utegeze ukiniramo, noneho ugasigara wowe wibaza ati: "Ibi byagenze bite? Umugabo yatwawe nande?" Wajya kuzashira ugasanga yaratwawe n'akana kakiri gato gafite imyaka utatekerezaga. Mwikivovotero mwa ababyeyi mwe, ni mwe mwabizanye. Nibo nyirabayazana. Aba babyeyi nibo ntandaro yo kuba abana babo babaye indaya ari uduhinja. Ni gute umwana azamenya ibintu afite imyaka 2, 3, akazareka kujya kubishyira mu bikorwa amaze kugira ejo afite ubwo bushobozi? Reka mbahe ikaze kandi nongere mbasuhuze, nizere ko mumeze neza. Mbese ahangaha muraho murakoma? Uwiteka Imana abarinze ate? Mbanje kwiyegereza abantu mwese mwakanze kuri subscribe, abantu mwese mubana natwe, wowe uhora uri uwa mbere, ariko cyane cyane wowe ubaye uwa mbere mu kubona kino kiganiro, wowe ubaye uwa kabiri, wowe ubaye uwa gatatu, wowe ubaye uwa kane, wowe ubaye uwa gatanu, abantu 10 ba mbere ndabasuhuje. Mumeze muti? Nibakomere cyane. Aha Mukamana, uraho urakoma? Ndaho, ndamahoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.